Mana. Ikigunda cyarameze. Barayampa, barayampa. Barayampa, barayampa imiryango ibiri bapeye. Yego, isima barayibaruye, ariko Muriya musaza. Ni wowe uriho naho musaza, ibyo biganza se nabiguriye isima? Sima yawe ariko niko twayisanze. Yego, niko mwayisanze. Ndakubwiye ngo c'est la dernière avertissement mu buyobozi. Uri serious mu buyobozi gukora iki? Okay, reba, ubu ntimwatetse, ntimwariye, uzi ko amezi abaye aya 5 nta n'igihumbi mumpa. Nese muze Berite ko ariwe mwavuganye ntacyo yakubwiye? Ariko cya uzi n'ikindi. Cya, n'ibi ntabwo birimo. Muze waretse kuntwarira imyenda N'ibi koko? ntabwo birimo. Muze habe usigaho ukabyara. Iki? Sigaho nukurikira imuka. Muze wagize imuka. Dore igihe nahereye. Nese muze Berite ubu ngubu wanyumvise? Ndekura! Untwarira inkweto nukuri nizo mfite zonyine. Reka mbishyire mu rugo, ejo ni ubuyobozi. Nese Berite ko ariwe mwavuganye wakwanganye ukansigira inkweto Kavuga ukabyara? idahiye. Ariko se mubyeyi wakumvise koko? Kubera ko wabuze isima se. Aha. Ndamuzi yitwa Rugema. Wa musazi simbona wagira ngo ni umusazi se? Reba, reba. Rugene! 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 Mura. Ese ni wowe? Komera, komera. Kara. Niko naho ugeze se? Niko. Cha, wa muhungu wese. Si wagenda utoragura ibintu ubonye? Ariko Kara. Che, twagiye. Igwa ni ukuri. Umva nkubwire. Barimo kukwitiranya n'umusazi warangiza ukaza gukora ibintu by'abasazi b'abasazi. Uzi ko Twagiye ubundi uyu muri kuganira. uzi ko mwembi murangwa n'inda nakwibihuru. Ariko ibi ni ibikira. Ibihuru by'inda. Dusariyeho se? Dusariyeho? Oya. Nyine. Ndebera nawe. Dore uko yabaye. Dore uko yabaye. Nkubwira ngo uhagaritse umusazi ubundi wowe nawe mutaniye. Reka njye ndamuzi. Ubu se barayihera hehe koko? Ese ma kazi ko ndi akakumereye nabi? Ariko mwana wanjye, nawe ujya unsetsa. Ibi ni ngombwa, ngomba kubikora. Oya mama, jya ukora akazi gakeya, jya wibuka yuko umaze kugira imbaraga nkeya ariko. Arararara, maze aka gashuka kanjye ndyamamo rero ne kutakavuguta. Oya, ariko so sinzi, Imana nikomeza kumfasha nkagira akazi. Icara hano untekerereze icyo ngaho mbwira. Imana nimfasha nkabona akazi kanjye gakomeje, numva nshaka kugushakira umukozi, ibi bintu akajya abikora, kuko nanjye bintera isoni iyo mbona urimo kubikora n'imbaraga zawe, numva nanjye bimbangamiye. Eho, umva se mwana wanjye, ibi ngomba kubikora, sibyo? Mu gihe nunamutse mu mirima cyangwa se ntari najya, mba ngomba kubikora. Urabona ukuntu so hano ntabwo hakiriwe, aba ariko mbyita, urumva simugira, urabibona. Utararenga aho papa, wa mugani, uzi ko n'icyumweru gishize ntaramubona? Mva mu kazi ngera aha, reka da, wagira ngo nawe ntabaha wa mugani. Ariko se Karari, reka nkwibarize. Niko uko mperuka wakombaga amasahani muri resitora, ubu noneho uyu ni umugore wawe se wamu? Umva nkubwire, umva nkubwire. Umva nkubwire, n'umusazi arasa ariko yubaha nyina, uranyumva Sheri, neza? urabona atari utangiye gutoza. Oya, nawe genda, nakubwiye ngo uyu ni umusazi, sinzi Mbese impamvu ni ahagaze. umugore wanjye nyine. Warihaye, ntabwo uzasubira resitora. Resitora se akomeye n'ibiki? Resitora yawe se cyangwa? Kurya isombe. Ahubwo reka n'ubugari. mubaze, naho ugeze usigaye ugenda utoragura ibintu mu nzira, umusaza nkawe uziranye nawe? Ahubwo wambabariye koko ukanyereka kwa mudugudu, ko bambwiye ko ari cordonnier. Mudugudu? Akandodera inkweto. Ahubwo ngenda ndabona uwakurangira inzira ijya indera, kuko ndabona ni ukuri kw'Imana. None se nkubeshye? Karayezi. Ariko urabizi. Nimba ugenda utoragura ibintu nk'ibi ngibi, urabona utasigaje gutoragura amashashi? Unyibukije undi wambwiye ejo, numva Cyasa mva shamuze, reka ngo nkubwire. Indera, indera, indera. Indera nyine. Nakunkubitira jyewe, nta nubwo ndi bubabare Nyereka kwa rwose. mudugudu. Mva aho nkubwire, njyewe ni mu Kinaha vuba, urumva? Ntabwo mpazi, ariko icyo nzi cyo ni ukuzamuka hano ruguru ugakata ahantu ku rugi rw'umutuku. Ku rugi rutukura. Rutukura nyine hariya ruguru. Urugi rutukura nk'uyu mugore wawe. Umva nkubwire shamuze. Yego seki. Urugi rutukura. Rutukura nyine, zamuka aho ngaho ruguru, komeza aho uwo mukobwa arimo kugenda. Kwa mudugudu. Oya, noneho ni Karayesi. Cordonnier mudugudu, urugi rutukura. Oya, nakubwiye yarasaze. Umva rero mwana wanjye, hari igihe mbitekereza nkabireba nkabyibaza, nabihuriye igisubizo. Umugabo ahera ku wa mbere akageza ku cyumweru ntaramubona, urumva? Ubu njya mbyibaza. Ubu rero iyo nza kuba ndi nk'umuntu ufite umutima woroshye, ahari mba narafurutse nkirukanka nkagenda nkava ku gasi. Ariko mama, buriya papa ntiyaba atubeshya ngo yagiye gusenga akaba afite akazi? Ntabwo nibaza ko umuntu yasenga kugeza aho abura mu rugo rw'iminsi yose, akaba afite akazi tutazi. Biragoye, biragoye, gusa byakire wifate, urumva? Kandi nanjye ndakomeza kwihangana, urumva? Niba hari utundi rero wenda ibindi wabaga uri mu gukora, wakomeza ukagenda ugakomeza ukabikora. Bo ni ukuvuga ngo numvaga ngiye kwitegura nkajya kureba umushuti wanjye twari tuvuganye, ambwira ko anshaka hano haruguru mu isantere. Nuko nari mvuze ngo mbanze nkuvugishe, nabonaga n'akazi kakumereye nabi n'irungu ryakwishe, nta muntu muvugana. Ariko gusa ihangane, iki ngiki akazi nigakomeza ndagikemura, ndashaka umukozi ajya agufasha mama. Urugi. Rutukura ubusaha. Reka se, ubushize ko natandukanye na mudugudu tuvuganye nabi, ubu noneho biragenda bitera musanze niwe apu bicaho byagaciye. Yemwe, mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Eh? Mwiriwe. Mwiriwe neza. Mzee, Komera, komera. Bimeze bite? Se sha. Eh? Ni wowe, si wowe? Njye Chris. Rero kuri ikibondo. Ahubwo nanjye ndabona warashaje. None inzobe n'inzobe. Ejo bundi daddy yambwiraga ngo arashaka kuza kukureba. Ngaje kugusura. Nubwo tutazanye ariko ndakubonye ariko urashaje we. Ni karibu ahubwo ngwino tuganire mu rugo na papa arahari. Arahari se? Eh. Mudugudu. Yari agiye kujya ku kagari ariko wakwinjira. Ni karibu rwose. Mwiriwe, mwiriwe. Ese musasa cyase. Naho ubundi sha, ndabona rwose warabaye umusore. Ibuno n'ibuno. Inzobe n'inzobe. Mwiriwe, mwiriwe. Ese cyasubiza koko. Ni karibu. Yicara ngewe. Musaza, bimeze bite se? Ni byiza kuba ngeze aha. Siko twaherukanaga kera. Ukuri kw'Imana. Ndabona warashaje. Sha, warakuze. Nibyo. Ahubwo nari nzi ko utari bunyibuke. Tugomba kuvamo mujyamo. Cyane. Ese harya izina ryanjye waryibuka? Naharyibukaga. Sophie, harya wari uje kudusura cyangwa? Ndashaka mudugudu. Mudugudu? Bizimana yari agiye kujya ku kagari nk'uko nari mbikubwiye. Aracyahari. Ariko numva yari akiryamye, numva namubwira. Nta wundi rugeni. Ewa, nanjye ndawe nyine ni uko nguko. Wabaye igisore pe. Ewa, ahubwo ni ukugira amubwire. Mama, reka ndebe uwo muhungu rero ntamukereza, ubwo ndaje mu kanya. Ariko wumva. Karame mama, ndacyanshaka se? Umva rero umwana wanjye, hari icyo nshaka kugira ngo uzankorere kandi ni ingirakamaro. Teze amatwi ni ukuri, mbwira. Genda wegere so umuganirize, dore umaze kuba umusore, ntabwo ukiri umwana. Noneho umuganirize wivuye inyuma, umubaze uburyo ahera kuwa mbere akageza ku cyumweru, akongera agatangira ukwezi akakurangiza atageze mu rugo. Icyo gihe uzumva icyo azagusubiza. Zabikore mu buryo bwa kinyabupfura. Ni umubyeyi wawe, niso, ega niso, uramenye ntuzahubuke Oya mama, jya cyangwa ngo ushire isoni ngo umutuke. Jya nyizera, urabizi ko nanjye Ubwo mu rero ndangagaciro mwana wanjye wampaye rero nzikoresha. Ni mu buryo bwo kugira ngo ube utegura ejo hawe hazaza, urumva? Yego. Ku buryo intumbero yawe izakubera nziza, Mama, ku inama buryo uzaba intangarugero, ku buryo uwo ari wese azibaza ngo uriya ninde? Ni fisi. Ye, ubwo rero hagati mwana wanjye nkaba nkwifuriza kuzaba umugabo usobanutse. Mama, reka nkubwire wivunika. Mu ndangagaciro mwagiye mumpa cyangwa se mu muco muntoza, nanjye mpamya ntashidikanya ko ngerageza kubikora, kandi no mu kazi nitwara neza, ngerageza gukora ibikwiye. Ndaguhamiriza ko nanjye nshaka kuzavamo umugabo nyamugabo. Utyo. Kandi jya ukora imirimo mikeya, ntabwo nshaka gusaza vuba. Ndacyakeneye kukubona. Ariko n'umuhungu wanjye gukora ntawe byinshi. Oya. Ngaho genda. Niyo mpamvu genda, nabikubwiraga. nyarutsa. Ndagushakira n'umukozi nigakomeza kugira ngo Yewe rwose, Imana ishyiremo imigisha. Mama, sawa rero, ndaje mu kanya. Nyakasani, bagiye kunshakira umukozi yo. Amarangi kose. Byo biraza gusobanuka, ntabwo ari ahangaha. Ariko Yasobanukira mu wahagaze aho buyobozi. kwereka sha. Umva sha, umva, ahagaze mabere ya nyoko nkakumena umutwe sha. Ngo indera, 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 kantere ibihuru kahambirwa ari bunyakire n'ibyo twakoranye ubushize. Ariko ntacyo, mubwire sha, mubwire. Ntabwo rugenera. Mwiriwe, muyobozi. Urongeye uragarutse. Mudugudu. Ikanga usuhuze n'ubundi. Mwiriwe, nyakubahwa. Mwiriwe, ntabwo nabona ko gusuhuza ko ndi umuyobozi, nzi indangagaciro. Rwose wavuze ahubwo ko nanahayobewe. Ahubwo se hari indera? Rwose nyakubahwa muyobozi, aho ngaho indera uvuga nzajyayo rwose, ariko icyari kinzanye aha ngaha, mfite ibibazo nawe wabonye, mfite ibibazo. Ikibazo cya mbere, umugore wanjye baramutwaye, sinzi yaba, ngira ngo warabibonye. Narabibonye. Ikibazo cya kabiri, muyoboro, mfite abasore babiri bambera mu nzu batanyishyura, bazimazemo amezi aya 5 papeye. Muyobozi, gerageza pe. Umva Rugene, ibibazo byawe uko nakubwiye, ngiye kugerageza kubikoraho. Gerageza. Ariko icyerekeranye cyo n'umugore, nakubwiye ko icyo ntabwo nagishobora, ariko icyo abakubereye mu nzu ndaje nyikemure. Bo gusa ndimo ndabona amasaha arimo arihuta, amasaha arimo aragenda. Ndashaka kugira ngo ntabwo ndi buguherekeze, ngiye gukomeza njye mu kazi, ariko ku wa kane. Ku wa kane? Ku wa kane buriya nshobora kuza kukureba mu rugo, tukaba twajya kubikemura, cyangwa se wazanyitaba ku kagari.